ko numva guvugana n'umuntu nta muntu mwari muri kumwe nta muntu twatureka none se wari uri gukora iki nyuma y'ikiraro ntacyo kandi ko numvise uri kuvugana n'umuntu nubwo wampakaniye akwishe ukuri ko numvise ijwi ry'umuntu umeze nka Salomo aho ntabwo yaba ari Salomo waba aragarutse hano ikintu wibuka ukiri iwanyu ni iki babayobozi
kubwira abantu batatu wibuka. Ntabwo ubibuka. Ndodeho. Musubije iwanyu bakishima. Salomo rero nigeze mukuganirizaho. Niwe wajyaga agendana na mukuru wawe. None rero nawe, ushaka kumera nka we. Salomo ntabwo mwiza. Gira rero mwana wawe. Urabona ko waje ahangaha. Nshaka kutera ikirenge mu cya mukuru wawe. Nimba wumva ariko bigiye kuzakomereka, nawe nzagusubiza kwa mukecuru kandi urabizi ko ari hano. Rero uwo muntu Salomo nuramukunda namubonye ahangaha uzabwire ko babonye. Ushobora kuba wicaye umunsi gusa ngaho usubira mu mirimo yawe. Ubwo ngubwo ariko ubimenye umuntu Salomo nimubona hano utaranabimbwiye jyewe nawe, ubwo bizaba birangiye uzajya usubira kwa mukecuru. Kawuki. I'm going to go to the house. I'm a pirate.
se koko mukuru wanjye musuzugure ko yambujije Salomo ubuse ndarugenzo te na yandi mahitamo ngomba kujyayo nase mu rugo wanjye urugo iwanyu tugende nta kibazo Ibicurane. Sanga gripe meze nk'ibicurane kubera yuko asanga gripe ari mu zindi ndimi cyane ntago nize inatuvuga ibicurane Ntabwo namugendera nawe mu nzira n'ubuzima buri mu nzira nta n'itike yabije mfite ngo bizakunde
ninjye ari wabo fite ibimenyetso fite amakaye njyanye ariko irabagwe sigaranye fite amakaye ntago nize ariko ibintu byanditseho byibuze menye icyo kigukuntu cyitwa takigeraho bakabona amazina ye nabona adresse ye narangiza aba nabazani wabo bakaza kumutora hano sibyo uramwana ugiye kumusigarama bambwiye ko yaramukuru wawe kandi ufite iyo kuru n'abanaga makuru sindafite ugiye kumujyana n'umugeza mu rugo uriya mukuru akakubwira ngo umwana umuvanye nuramukubonye afite umujinya mwinshi cyane akakwirukana sibyo umubwire ngo uno mwana muciye ukunzanaga kumusiga kandi uno mwana ashobora kuba umwana w'umukire wayobaga aho kugira ngo uno mwana mujyane cyangwa se uno mwana mburirwe irengero cyangwa se cyo kumutanga pe cyo kumwohereza ntazi iyo mwohereza ndisubira kwa nyokuru wanjye turajyana ntabwo yatuma mujyana ndabizi kuko umufatiye urundi amakunda afite mfashe iyo serivisi ningaruka nzaguhemba uyu mwana ntazagucika uyu mwana uzamube hafi aho ntabwo nzatinda nta kibazo sibyo aho tugenda uyu mwana ntazagucika ngiye gushakisha iwabo urumva neza uyitwa soni sibyo soni uyitwa munezero munezero Anyway.